Uwo muramenya igihugu kiba gica abasirikare. Igihugu niho muramenya gica abasirikare. Abo bose bavuye bombo. Babaga amasasu yagize imbunda wowe turere uri gufata uri kureba. Murabujana kwa musiramu si ku munzani. Reba, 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 reba ziriya ntuzanisha zikiri mu buvera, cya kigoma kikiri mu kavera iki. Dore ko adafite ikintu. Reba niba Ngo nyitoze amaso ntabwo agaha. Amaso gari kuruha. Gari kuruha. Ibaze n'umwana yatinye, Kaden yatinye. Namukuze atari kureba. Akantu gakobwa gakora. Ni iyo mbona yo gafashe y'umweru. Reba n'undi wo hagati. Reba, reba iyo mbunda y'uriya mugabo afite. Wagira ngo ni icyarani. Kibazo. Kubwira ngo umugendo wawe hararacariho ntayatinye ntayire. Kandi ubu bari bamukubayo. Ha timaze. Abantu bose babarisha. Ubu harabatiriye. Ibyo kujya RDC ni RDC.